Ntushobora kumbwira biriya bintu by'abacuranzi. Ok, je vais bien, nk'ubu ngubu babitangiye, bafite urugaga rwabo rw'abacuranzi. Ni bande baruhagarariye? Ni abatari abacuranzi. Oya, si ukuvuga ngo ni abatari abacuranzi. Abaruhagarariye nibo ari abacuranzi bafite amafaranga menshi, sibyo? Bakoze amazina. Ubu ngubu ikizakurikira ni iki? Nguhaye nk'amezi nk'atatu, ane, hazazamo ibice bibiri. Urumva, bamwe bavuga ko twe tugiye mu ishyamba, twihera abacuranzi amaradiyo indirimbo zacu, abantu bakomeza batumenyere. Ikibazo ninuza n'aya manuza, udupapuro barangije gusinya. Anyway, ano kuko kundi bazamuka. Aya makontara Mu basinyisha kuri reception, amakontara basinyisha kuri reception byararangiye, ziriya zo murazifite, ntabwo muzazishyura. Meze ko nta mucuranzi n'umwe ukomeye mu Rwanda tudafitanye amasezerano. Ziriya zo byararangiye, ntabwo bazazishyurira, ntabwo bishoboka. Umuntu yarangije kugusinyira, iriya ni contrat, kandi contrat iri indéterminée, ntabwo ushobora kuzabyishyurirwa. Abafashe amezi 3 bahora barabirangije, yiyongera ku myaka si 9, 8. Urumva, imyaka 8 yiyongeraho amezi 3. Yewe, biriya Abanyamerika byabatwaye kuva muri 1700. Wambwira Amerika, wambwira iki, biriya bintu ngiye imbere yanjye ni bla bla bla. Na promotion. Biriya bintu ni Oya, bla bla bla. biriya byamaza bya Bafite uburenganzira bwo gushaka amafaranga yabo, urumva? Uburenganzira. Uburenganzira ku bihangano byabo, ariko Ariko ntabwo baragera ku kigero cyo gucuruza. Biriya bintu byo gushaka kwikura nk'Abanyamerika, Ntabwo urumva? bibaho. Cyangwa se Abanyaburayi, my friend, mu Rwanda Uko reka ubwire. Rurakinga babiri, none nurageze mu byo rurakinga babiri, nurangiza icyo kugurisha. Ishyire mu mwanya w'igitangazamakuru. Reka turebe niba nta Ibaze kuza bakakwishyuza ikintu kitakwinjije n'ifaranga na rimwe, noneho na nyiracyo, nyir'indirimbo yaza gusaba serivisi kugira ngo uyimukinire kugira ngo serivisi yakwatse ukayimuha umuhaye serivisi. Ugiye kuyimwishyura. Ujye kuyimwishyura. Ugiye guhindukira umwishyura kuri serivisi wamuhaye. Reka mubwire, reka nkwereke. Ariko ugende no kwibaza. Reka nkwereke. Ubundi byagomba kugenda, bagomba gukora inama, batureke nanjye mubwire. Urumva, bagomba gukora inama namwe mu bashefu b'amaporogaramu, amaradiyo yose, amateleviziyo yose, bakicara bavuga bati, "Sasa, uko ibintu bimeze, turashaka kugira ngo ibihangano byacu tuyibyaze amafaranga, sibyo?" Mukagira ibyo mwigomwa, n'abandi bakagira ibyo mwigomwa. Ntase muraje muteguye ibintu murunda aho ngaho, nta kintu mwigomwa. Yewe, inama nayigiyemo ejo bundi, ejo mu cyumweru gishize. Ariko urumva n'inama déjà ubundi ibintu byari byarangije kwigwa, ari ukutumurikira ngo gahunda imeze gutya, copyright. Biriya nabyo reka nkubwire, amategeko kuba yashekeye sawa, ariko gufata ibiciro ukabishyira mu mategeko ubundi ntabwo bibaho. Ibiciro mu Ibiciro ntabwo ushobora kubishyira mu mategeko, kuko ibiciro birahinduka. Ibiciro bigendera kuri paramètres nyinshi. Nangahe? Eh? Nangahe? No, ntabwo babwiye Ivona ngo bazamwoherereza ibiciro, n'ubu ngubu ntibarabimwoherereza. Ariko ibiciro muri business nk'abantu bari privé ntabwo wakwiye kugira ibiciro bimwe. Nese Buravan yagira igiciro kimwe n'umuhanzi ukizamuka? No, nta nubwo ari no ko gusa. Igiciro bagomba gutakisa Radiyo 10 ntabwo gishobora kungana n'igiciro batakisa City Radio cyangwa Nkunguka. Kiss FM. Iri radiyo communautaire, kuko hari Hari izicuruza. Hari statut 10 ifite nka radiyo commerciale, hari statut Nkunguka ifite nka radiyo communautaire. Hari abaturage 10 igeraho bakurikije iminara, bakurikije umubare w'abantu bayikurikira. Uko bimeze kose. Bitandukanye n'abo City Radio ishobora kuricinga, bitandukanye n'abo Inkoramutima ishobora kuricinga. Donc, ibyo byose ubundi ni ibintu bigomba kubarwa muri paramètres. Ese ubwo bushakashatsi barabukoze? Ntabwo. Icyo nzi cyo, urya musinzire urora haryana yabari batipe najyaga nkunda kwiyumvira, ubwo nuko ko ngiye kuyivaho, urumva? No. Nzajya niyumvira ariya masoro yo muri za 65. Edayeri niyo agwa neza umuntu mu mutwe, iyo badashaka umuntu. None se Hano ubundi challenge iri, urumva, ni ibiganiro by'umuziki byose. Kampani yonyine ibitera umuziki uri moderne, kampani yonyine ibitera inkunga ni Coca Cola, ishyiramo ibihumbi magana angahe, nta nubwo igeza kuri miliyoni. None se ayo mafaranga yo ubwayo ntabwo yakwishyura izo ndirimbo? Urumva ko baba bari mu gukorera mu gihombo. Aho rero wa mugani azavuga ati: "Ok, teneri wayi iyo ni sawa, kwanza ntituzanayishyurira. Icya kabiri, ntituri bubone umuntu." Urumva ko Ten Wine iragwa mu myaka 70, 60, déjà aho ngaho zahindutse chanson populaire, ntabwo bashobora.